Mwaramutse. Inyuma yo kwicara mwongera mwumviriza bamwe na bamwe bavuga ko bitewe n'ibyaha bakoze ko Imana itabibabarira, ariko nshuti yanjye ibyo nanone byatumye nicara nongera ndaranganya amaso mu bitabo byanditswe n'abahanuzi muri Bibiliya yahumetswe n'Imana, isanga hari byinshi byatuma wizera ko icyaha wakoze atari icyaha ndengakamere, ku buryo Imana itakubabarira. Njye nitwa niyo mugabo. Ongera utekereze mu gihe Mariya yarakoze icyaha bamuzanira Yesu kugira ngo amuhane, bavuga ko bamufasha asambana bityo bagomba kumutera amabuye, ariko Yesu Kristo ureba kure, ureba anarondora imitima y'abantu, yahise abanza arondora abari bamuzanye, babona nabo ubwabo bafite ibyaha byinshi bigiye bitandukanye, nuko Yesu Kristo abaza abo bari bamuzanye, arababaza ni utarakora icyaha ngaho natora ibuye bityo arimutere. Bityo abari bamuzanye bose bagenda urusorongo. Yesu Kristo ahita abwira Mariya ati urababariwe, ariko ntuzongere gukora icyaha habe na gato. Oya, ese ni icyo gusa cyatuma tugira ibyiringiro ku icyaha twakoze cyangwa se ibyaha wakoze bigiye bitandukanye kandi bikomeye byababarirwa? Oya, ongera utekereze kuri Sahuri yari umwami ukomeye cyane, umwami w'umunyabyaha, yari yarisha abantu benshi bagiye batandukanye, ariko yaje kubabarirwa. Uwari Sahuri yari umugambanyi, yakoraga ibintu byinshi bigiye bitandukanye bidahesheje Imana icyubahiro, byaje guhinduka ahinduriwe izina, ahinduka Pawulo umukozi w'Imana. Nshuti yanjye, niki gituma uvuga ko icyaha wakoze cyangwa se icyaha umuntu runaka yakoze cyatuma atababarirwa? Oya, ongera nanone utekereze kuri Mariya yari umunyabyaha, yahoraga asambana, yarinda yakarundura, ariko nshuti yanjye uwo Mariya mvuga byaje kurangira ari we ukoze igikorwa cy'agaciro, ukoze igikorwa cyo gusiga amavuta Yesu Kristo ku birenge bye. Niki cyatuma wiheba ko icyaha wakoze kitababarirwa? Oya, wikwiganyira, wikwiheba. Yesu Kristo arakicaye ku ntebe y'imbabazi, ahora gusabira umunsi ku wundi. Wowe musange. Nicyo ukwiye gukora nonaha, sanga Yesu Kristo umusabe imbabazi. Bityo umugarukire arakubabarira. Njye nitwa niyo mugabo. Hari byinshi bigiye bitandukanye byatuma wiganyira kutababarirwa, ariko icyaha wakoze cyose Imana iracyukubabarira mu izina rya Yesu Kristo. Ndagushimiye wowe, Imana iguha umugisha kuko tubanye. Ibuke gukanda follow no gukanda muri comment uvuga ngo Imana irakora, na nyuma ya zero irakora. Icyaha cyabangamye cyose cyaganje mu buzima bwawe ishobora kukirukana mu izina rya Yesu Kristo. Iyi songe irakuruhura none n'iteka ryose. Amen.